Hello abakunzi ba Bensa TV show. Nk'ibisanzwe rero tubagezaho amakuru y'imyidagaduro agiye atandukanye, yaba amakuru yo mu Rwanda ndetse n'ayo hanze y'u Rwanda muri rusange. Uyu munsi rero twaba tugiye kubagezaho amakuru y'umunyarwandakazi wamamaye cyane mu kubyina, akaba yitwa Uwayezu Divine, wamenyekanye nka Divine Uwa. Yahishuye ko ikipe ya Kiss Daniel yabonye amashusho ye ku mbuga nkoranyambaga mbere yuko bifuza ko bakorana mu gitaramo cyo gusoza iserukiramuco rya Giants of Africa, bakamutumaho Sherry Silver wabahuje. Ibi uyu mukobwa bikomojeho mu kiganiro, aha akaba yavuze ko abajyanama ba Kiss Daniel babonye uko abyina binyuze ku mbuga nkoranyambaga, hanyuma mu gihe bitegura gutaramira i Kigali baza kumushaka. Uyu mukobwa yagize ati: ukuntu byagenze, amashusho nakoze ku mbuga nkoranyambaga arenga akagera iwabo muri Nigeria, kandi kuko nkunda gushyiraho idarapo ry'u Rwanda biraborohera cyane kumenya aho ndi. Aha nyuma yo kumbona banyuze kuri Sherry Silver bamusaba kubahuza na Divine Uwa. Nyuma yo kumubona banyuze kuri Sherry Silver bamusaba kubahuza na Divine Uwa, nyuma yo kwemera amafaranga atangira kwitegura kuzabyinira Kiss Daniel. Divine yakomeje agira ati: urumva bakimara kumbona bakamenya ko ndi wo mu Rwanda, banyuze kuri Sherry Silver bamusaba ko yamvugisha, nyuma yo kwemeranya amafaranga dutangira kwitegura gukorana. Uyu mukobwa yabereye ibamba umunyamakuru yifuzaga kumenya umubare w'amafaranga yishyuwe, cyakora ahamya ko ari meza kandi yamushimishije. Divine ahamya ko gukorana na Kiss Daniel ku rubyiniro ari ibintu byamugiriye akamaro, kuko ari umuhanzi wo mu rwego rwo hejuru buri mubyinnyi wese yakwifuza gukorana nawe. Uyu mukobwa ni umwe mu babyinnyi bagezweho mu Rwanda, by'umwihariko akundirwa imbyino atambutsa ku mbuga nkoranyambaga ze. Murakoze gukomeza kuri Bensa TV show, tutakomeza tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Nkaba nkwibutsa niba utarakora subscribe ko wayikora kugira ngo ujye ukomeza kubona video nyinshi tugenda tukugezaho umunsi ku wundi. Thank you, bye bye. Hello abakunzi ba Bensa TV show. Nk'ibisanzwe rero tubagezaho amakuru y'imyidagaduro agiye atandukanye, yaba amakuru yo mu Rwanda ndetse n'ayo hanze y'u Rwanda muri rusange. Uyu munsi rero twaba tugiye kubagezaho amakuru y'umunyarwandakazi wamamaye cyane mu kubyina, akaba yitwa Uwayezu Divine, wamenyekanye nka Divine Uwa. Yahishuye ko ikipe ya Kiss Daniel yabonye amashusho ye ku mbuga nkoranyambaga mbere yuko bifuza ko bakorana mu gitaramo cyo gusoza iserukiramuco rya Giants of Africa, bakamutumaho Sherry Silver wabahuje. Ibi uyu mukobwa bikomojeho mu kiganiro, aha akaba yavuze ko abajyanama ba Kiss Daniel babonye uko abyina binyuze ku mbuga nkoranyambaga, hanyuma mu gihe bitegura gutaramira i Kigali baza kumushaka. Uyu mukobwa yagize ati: ukuntu byagenze, amashusho nakoze ku mbuga nkoranyambaga arenga akagera iwabo muri Nigeria, kandi kuko nkunda gushyiraho idarapo ry'u Rwanda biraborohera cyane kumenya aho ndi. Aha nyuma yo kumbona banyuze kuri Sherry Silver bamusaba kubahuza na Divine Uwa. Nyuma yo kumubona banyuze kuri Sherry Silver bamusaba kubahuza na Divine Uwa, nyuma yo kwemera amafaranga atangira kwitegura kuzabyinira Kiss Daniel. Divine yakomeje agira ati: urumva bakimara kumbona bakamenya ko ndi wo mu Rwanda, banyuze kuri Sherry Silver bamusaba ko yamvugisha, nyuma yo kwemeranya amafaranga dutangira kwitegura gukorana. Uyu mukobwa yabereye ibamba umunyamakuru yifuzaga kumenya umubare w'amafaranga yishyuwe, cyakora ahamya ko ari meza kandi yamushimishije. Divine ahamya ko gukorana na Kiss Daniel ku rubyiniro ari ibintu byamugiriye akamaro, kuko ari umuhanzi wo mu rwego rwo hejuru buri mubyinnyi wese yakwifuza gukorana nawe. Uyu mukobwa ni umwe mu babyinnyi bagezweho mu Rwanda, by'umwihariko akundirwa imbyino atambutsa ku mbuga nkoranyambaga ze. Murakoze gukomeza kuri Bensa TV show, tutakomeza tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Nkaba nkwibutsa niba utarakora subscribe ko wayikora kugira ngo ujye ukomeza kubona video nyinshi tugenda tukugezaho umunsi ku wundi. Thank you, bye bye. Hello abakunzi ba Bensa TV show. Nk'ibisanzwe rero tubagezaho amakuru y'imyidagaduro agiye atandukanye, yaba amakuru yo mu Rwanda ndetse n'ayo hanze y'u Rwanda muri rusange.
Uyu munsi rero twaba tugiye kubagezaho amakuru y'umunyarwandakazi wamamaye cyane mu kubyina, akaba yitwa Uwayezu Divine wamenyekanye nka Divine Uwa. Yahishuye ko ikipe ya Kiss Daniel yabonye amashusho ye ku mbuga nkoranyambaga mbere y'uko bifuza ko bakorana mu gitaramo cyo gusoza iserukiramuco rya Giants of Africa, bakamutumaho Sherry Silver wabahuje. Ibi uyu mukobwa bikomojeho mu kiganiro, aha akaba yavuze ko abajyanama ba Kiss Daniel babonye uko abyina binyuze ku mbuga nkoranyambaga, hanyuma mu gihe bitegura gutaramira i Kigali baza kumushaka. Uyu mukobwa yagize ati ukuntu byagenze, amashusho nakoze ku mbuga nkoranyambaga arenga akagera iwabo muri Nigeria, kandi kuko nkunda gushyiraho idarapo ry'u Rwanda biraborohera cyane kumenya aho ndi. Aha nyuma yo kumbona banyuze kuri Sherry Silver bamusaba kubahuza na Divine Uwa. Nyuma yo kumubona banyuze kuri Sherry Silver bamusaba kubahuza na Divine Uwa, nyuma yo kwemera amafaranga atangira kwitegura kuzabyinira Kiss Daniel. Divine yakomeje agira ati urumva bakimara kumbona bakamenya ko ndi wo mu Rwanda, banyuze kuri Sherry Silver bamusaba ko yamvugisha, nyuma yo kwemeranya amafaranga dutangira kwitegura gukorana. Uyu mukobwa yabereye ibamba umunyamakuru yifuzaga kumenya umubare w'amafaranga yishyuwe, cyakora ahamya ko ari meza kandi yamushimishije. Divine ahamya ko gukorana na Kiss Daniel ku rubyiniro ari ibintu byamugiriye akamaro, kuko ari umuhanzi wo mu rwego rwo hejuru buri mubyinnyi wese yakwifuza gukorana nawe. Uyu mukobwa ni umwe mu babyinnyi bagezweho mu Rwanda, by'umwihariko akundirwa imbyino atambutsa ku mbuga nkoranyambaga ze. Murakoze gukomeza kurikira Meta TV Show, tutakomeza tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Nkaba nkwibutsa niba utarakora subscribe ko wayikora kugira ngo ujye ukomeza kubona video nyinshi tugenda tukugezaho umunsi ku wundi. Thank you, bye bye.